Gira ngo ntuze gutangazwa n'iyi ngofero ubonye. Umwana muto w'umwirabura yahisemo umwuga wo guhanagura inkweto z'abazungu ku marembo ya banki y'abazungu. Ibi byose yabikoze ku bw'impamvu ndetse no ku bw'inzozi ze, kugira ngo abakiriya bose azajya ahanagurira inkweto bose bazaba ari abazungu gusa. Ukibaza uti: "Ni ukubera iki?" Umuhungu muto witwa Bruno muri iyi filime afite inzozi zo kumenya amabanga abazungu bakoresha kugira ngo bagere ku bukungu bafite ubu. Niyo mpamvu atitaye ku mafaranga make ahembwa kuri buri rukweto ahanaguye rw'umuzungu. Igihe uko ahanaguye urukweto rw'umuzungu, abikora gake gake kugira ngo atinze amasaha, bityo agumye yumva amabanga abazungu bakoresha kugira ngo bagere ku bukungu, amafaranga ndetse n'ibindi byose barusha abirabura. Kuko muri iyi si uyu mwana babamo ndetse n'umuryango we baba bakandamizwa cyane bazira uruhu rw'umwirabura. Nyuma yo guhanagura inkweto za ba bazungu, uyu mwana muto yajyaga ku ruhande ubundi akandika amabanga yose yumvishe ba bazungu baganiraga ku buryo bakorera amafaranga, uburyo binjiza amafaranga ndetse n'uburyo bayacunga mu mabanki yabo. Ibyo byose akabyandika mu gatabo ke gatoya, ako twita notebook. Yabikoraga kugira ngo amenye amabanga yose ahishwe kugira ngo umuntu agere ku nzira cyangwa ku muryango, amarembo y'ubukungu nyayo. Umwana muto Bruno nicyo yabikoreraga. Muri uyu mwaka hari ikandamizwa ry'abirabura cyane mu mujyi Bruno ndetse n'umuryango we bari batuyemo. Gusa yari afite inzozi z'uko igihe kimwe nawe azaba akora muri banki, ndetse akazagera n'aho ku giti cye agura iyi banki yahanaguriraga inkweto imbere. We yahoraga amubwira ko ibyo atazabishobora, yewe ko ari za nzozi z'abana bamwe bavuga bati: "Nzaba nka Kagame, nzaba umusirikare cyangwa umuganga." Gusa Bruno we yari azi icyo agamije, inzozi ze yari azisobanukiwe neza, ndetse yari amaze no gukora inzira yose azanyuramo kugira ngo inzozi ze azazigereho. Nyuma y'imyaka 15 Bruno yari amaze gukura, yewe kuri iyi myaka yari amaze no gushaka. Nuko we n'umuryango we bimuka bava mu mujyi wa Texas bagana Los Angeles. Ibintu byasaga n'ibitandukanye muri Los Angeles, kuko ho ntibakandamizaga abirabura cyane nk'uko byakorwaga iwabo muri Texas. Niyo yafatiye umwanzuro wo kuba yatangira wa mushinga, za nzozi ze yari afite zo kuba yagira banki ye bwite y'umwirabura mu bazungu. Ubwo yari ageze muri uyu mujyi Los Angeles, nta nzu yari afite yo kubamo, yewe bifashishije uburyo bwasaga n'ubushoboka muri ako kanya, bafata icumbi mu nzu imwe y'umwe mu bagize umuryango wabo aha muri Los Angeles. We n'umuryango w'umugore n'umwana we babaga mu nzu y'icyumba kimwe, bakacumbikamo bose. Nubwo byari bimeze gutya, Bruno yasezeranyije umugore ko vuba bidatinze biri buze guhinduka, ye bakaza kuba baba mu nzu ihenze muri uyu mujyi wa Los Angeles. Bruno yatangiye uburyo bwo gukora icyitwa nk'ubukomisiyoneri muri uyu mujyi wa Los Angeles, atangira kugenda ku mihanda ashakisha amazu aho yaba ari hose agurishwa cyangwa akodeshwa. Yaje gusanga muri uyu mujyi wa Los Angeles hari umubare munini w'abaturage b'abirabura babaye mu buryo bucucikanye cyangwa icyo twita amanegeka. Gusa kandi aza gusanga ko inzu z'abazungu zari nyinshi kandi zidafite abazituyemo. Byari bimeze gutya, abirabura bari bafite ubushobozi ndetse n'amafaranga byo kuba bagura amazu babamo, ndetse bakanakodesha ayo bakoreramo imirimo yabo ibinjiriza amafaranga. Ariko kubera ikandamizwa ry'umwirabura, Ntibyashobokaga ko wagura inzu muri uyu mujyi wa Los Angeles kimwe na Texas uri umwirabura. Bruno yagize igitekerezo cyo kuba yagura inzu imwe muri uyu mujyi, ubundi akajya ayishyura mu buryo bw'ibice bice, ibyo tuzi nka make make kuri ubu. Iki gitekerezo yari agize nticyari cyoroshye habe na gato. Gutekereza kugura inzu uri umwirabura muri Los Angeles ntibyari byoroshye. Yewe, yagerageje kwegera nyir'inzu aramuhakanira, gusa nyuma yaje kumenya ko ya nzu ari inzu y'umwe mu bakozi ba banki. Banki yahoze ari nk'inzozi ze kuzagura. Agerageje kumwegera, yamubwiye ko rwose bidashoboka ko wagura inzu nk'iyi muri Los Angeles ikigeretse uri n'umwirabura. Ibi byaramubabaje cyane. Yagiranaga ikiganiro na nyir'inzu, Bruno yarebye ku ruhande abona ko ya nzu burya yari iri ku isoko kubera umwenda wa banki yari ifitiye ya banki neza Bruno yifuzaga kuzagura. Bityo agira igitekerezo cyo kwegera manager wa ya banki, gusa akihagera yakirwa n'umusekereteri wangaga abirabura cyane, ntiyatuma agera kuri wa manager. Yarasohotse ategereza manager wa ya banki igihe kigera ku masaha 7, gusa wa manager asohotse nawe yangaga abirabura bikabije, ntiyamuhaye umwanya ngo baganire kuri izi mpamvu yari afite zumvikana. Manager bakimara gutandukanya, yahise ahamagara nyir'inzu amubaza uburyo yifata akamuteza abirabura kandi azi icyiciro cyabo muri Amerika. Muri ako kanya nyir'inzu yahise ahamagara Bruno amubaza uburyo yakoresheje amazina ye avuga ko bavuganye kandi nawe yari yamushwishwiriza. Gusa Bruno yahise aboneraho akanya keza ko gusobanura igitekerezo cye, uburyo bwo gucuruza ya nzu agashyiramo imiryango ikodeshwa ndetse n'indi bakayigurisha. Nyir'inzu yahise abyumva vuba, abona inyungu azakuramo ndetse akabona n'uburyo bwo kwishyura ya banki. Akanya Bruno yari atangiye kugera ku nzozi ze. Batangiye batanga ibyumba bike bike muri ya nzu ndetse biraguka, batangira no kujya bafata andi mazu mu mijyi igiye itandukanye ariko bibanda cyane muri Los Angeles. Biza gusa naho bibaye impamo igihe Visi Perezida wa Amerika yashyigikiraga umushinga wabo. Umunsi umwe Bruno yafashe umuhungu we bajya gutembera muri wa mujyi gakondo baturutsemo, Texas, maze amutembereza iruhande rwa ya banki yahanaguriraga inkweto imbere. Aza gutangazwa n'umwana muto yasanze ukora uburyo bwo guhanagura inkweto neza neza nko mu buryo yabukoragamo, kandi nawe abakiriya be iki gihe bari abazungu gusa. Bruno yahise yunguka ikindi gitekerezo cyo kuba yagura iyi banki yahoze ari nk'inzozi ze. Gusa akigira iki gitekerezo yasanze bitazashoboka kuba yazayigura nk'umwirabura, aza kwegera inshuti ye bita Joe, maze bahitamo umuzungu wari waragiye amuba hafi muri ya nzira ye y'ubukomisiyoneri. Umwana w'umuzungu nubwo yari muto kandi nta mafaranga afite, Bruno ndetse na Joe bamwigishije uburyo bwo kuba nk'umunyamafaranga, bamwigisha gukina tennis, golf ndetse n'uburyo bw'imyambarire buri classic, ya myambarire y'abakire namwe muzi. Bidatinze Bruno nk'uko yabitekerezaga, ya banki baje kuyigura, gusa baza gutangira kugendwaho n'inzego zishinzwe umutekano muri Los Angeles ndetse na Texas, bavuga ko uburyo bakoresha mu gutanga inguzanyo butanyuze mu mucyo. Umwana w'umuzungu bari barifashishije yaje gufata imyanzuro ye bwite, maze aza gutanga inguzanyo mu buryo butanyuze mu mucyo, bityo polisi ibona aho ihera ibabonaho amakosa. Urwego rw'umutekano rukaze FBI rwaje narwo kubijyamo, yewe Bruno ndetse na Joe baza gufungwa. Ariko mbere yaho gato y'uko bafungwa, wa muzungu yaje kubasaba imbabazi, ababwira ko hari n'ubundi buryo bakoresha bakagura amazu akomeye mu mujyi wa Bahamas. Bruno ndetse na Joe barabyumvise, maze baza kwemera icyaha, barafungwa. Gusa nubwo bari bafunzwe, benshi ntibamenye ko Bruno ndetse na Joe bari baramaze tayari kugura andi mabanki yo mu mujyi wa Bahamas, ndetse baraguze n'inzu zikomeye, zimwe bita mansion, mu mujyi wa Bahamas. Nyuma y'igihe gito bafunzwe, baje gufungurwa. Nuko Bruno, umugore we amubaza ikigiye gukurikiraho. Bruno aramubwira ati: "Turize, Imana iraje ibikore." Gusa mu gihe yabimubwiraga, Joe yahise amubwira ko bagiye kujya muri Bahamas. Sobanuriye byose uko byagenze, maze umugore aravuga ati: "Uyu niwe mugabo nashatse, uyu niwe mugabo w'inzozi zanjye." Agace gato k'inkuru ya Bruno ni isomo ryiza rihamya ko igihe cyose wakurikira inzozi zawe, nta kabuza uzazigeraho. Mu byo waba ucamo byose bikugoye ndetse bitanoroshye, aho uhezwa, uko byagenda kose, nushyiramo imbaraga uzagera ku nzozi zawe. Kora subscribe hano ku Isaro Empire, ubundi filime nziza, ama recap ndetse n'inkuru zagufasha uburyo wakitwara muri ubu buzima zigende zikugeraho umunsi ku munsi. Jya muri comment section, ubundi uduhe igitekerezo cyawe, ibindi ni akagaruka. Ciao.